Ntiturahindura ingingo mugabane ungana hafi na 50% w'ingengo y'imari ya leta ya 2023 na 2024 wahariwe imwe mu nkingi eshatu za gahunda yo kwihutisha iterambere NST1 ariyo yo kwihutisha iterambere ry'ubukungu reka tubibaze Bosco Kwizera Inyungu yo kwihutisha iterambere ry'ubukungu izatwara miliyari 281 miliyoni 298 271 975 ni ukuvuga 55 n'ibic9% by'ingengo y'imari ya 2023-2024 guteza imbere ubuhinzi ni bimwe byashyizwemo imbaraga bitewe n'uko biri mu bikubiye muri gahunda ya guverinoma y'imyaka 7 izagera ku musozi umwaka utaha amafaranga miliyari 3,334 miliyoni 566 876 n'amafaranga 235 yateganijwe gukoreshwa mu ngengo y'imari isanzwe aho harimo n'imishahara y'abakozi kwishyura abantu n'ibintu n'ibindi imishinga y'iterambere yagenewe miliyari 1,895 miliyoni 491 215 n'amafaranga 588 harimo n'ibikorwa remezo bizubakwa nk'imihanda n'ibindi biha benshi akazi ibintu abaturage bishimiye tukaba dushimira leta kuba ituzirikana iduha imirimo bityo n'aba bakozi bose mubona inyuma na abakozi bakora buri munsi babona amafaranga abafasha kuba bahindura ubuzima bwabo tukaba tubafasha natwe rimwe na rimwe tunabigisha n'ibi bikorwa kwako harimo abanyamahanga baza babikora noneho tukabahugura abanyarwanda aba urubyiruko muri rusange bityo nabo bakabasha kuba babasha gukoresha izi mashini ibikorwa byo guteza imbere ubuhinzi biri mu bikorwa by'ingenzi bikuye muri gahunda ya guverinoma yo kwihutisha iterambere rirambye NST1 byitaweho muri ingengo y'imari ku buryo byakiriwe neza n'abahinzi babigize umwuga urabona ko ino greenhouse kwihingamo biraryoshye ariko ibiciro byayo biri hejuru ku bantu bahinga open bihinga ntago beza neza ariko uyuhinga muri greenhouse haba ari hatoya hagatanga umusaruro mwinshi ubwo ikintu cyane cyane twasabaga tukasaba nka leta nk'umubyeyi wacu nk'uko yashyize ingufu mu buhinzi ikadufasha ikaba yazana greenhouse ku biciro biri hasi ikunganira abahinzi nifuza twasabaga nka leta kuba yadushakira imiti ihangana na kano gasimba ikindi kibazo nuko imiti dukoresha ibiri hejuru kandi kugishora kiri hejuru wenda bakadushyira nko kuri nkunganire kuba ku bukungu butangiza ikirere no guhangana n'indagurika y'ikirere ni bimwe mu byo ingengo y'imari yazirikanye bitewe n'uko u Rwanda ruhetse gutakaza ubuzima bw'abagera ku 131 ndetse ibyo bizabyangiza byinshi igihugu kizakenera amafaranga asaga miliyari 300 kugira ngo hasanwe ibyangijwe nabyo nyamara kuri rw'isi u Rwanda rumankire kugero cya 0.003% gusa no kugero cya 4% ku rwego rw'umugabane w'Afurika ariko abaturage bakagerwaho n'ingaruka zikomeye ziterwa n'indagurika ry'ikirere Dr. Abias Maniragaba imuguke mu kurengera ibidukikije avuga ko hari byinshi bimaze gukorwa nubwo hakeneye gukorwa ubuhinzi butangiza ikirere ubuhinzi nabwo bwitaweho cyane kuko iyo tugize ubuhinzi bwiza butangiriza ibidukikije ubuhinzi butangiriza ibidukikije burahenda bisaba kugira ngo abantu babiteguye nabwo nubwo hari bigikoreshwa mu buhinzi nk'amafumbire mvaruganda nk'imiti ica udukoko ibyo byose bibangamira nabyo bidukikije ariko usanga n'igihugu nacyo kibihagazemo neza kuri ubu ngubu turashaka kugira ngo habe ndetse abantu tuve mu buhinzi busanzwe tujye mu buhinzi bwiza butangiza ibidukikije budakoresha ayo mafumbire mvaruganda menshi cyane kuri ubu ngubu tugeze ku gihe cyo kuvanga hari igihe bizageraho noneho tugakoresha ifumbire y'umwimerere itavanze aho tuzumva ko twihagije mu biribwa cyangwa se ibidukije byacu bimeze neza abafite ibirarane nabo barazirikanwa muri ino ngengo y'imari kuko hari miliyari 57 z'amafaranga y'u Rwanda azakoreshwa mu kwishyura ibirarane ndetse na miliyari 45.8% z'amafaranga y'u Rwanda azakoreshwa mu bwizigame bwa leta Kwizera Bosco mu mujyi wa Kigali